ugomba kuguha ubwenge ku buryo uzarwanya na buriya abantu ukabarwanya n'imbaraga. Menya ngo baramutse batunesheje ntahananuka nkangana nk'umwecyo. Bangiriye imbabazi mata y'ingona nayo nabo. Namenye makuru ko gikoma ngo makosa kiri mu makuba mugende ucinzanire Erandan uje gushaka ikihano Garutse kwa data Erandan wivuruguse mu byaha byinshi kugaruka kwa data nagura byemerewe genda ubanze ubiharanire.